sentare Continua sofrendo una colonnata. Juste pour vous dire que l'AFC, on est fort, on est en paix et c'est réel. Dans la Nyonso basé à Kinshasa, et dans l'Équateur, on a un habito, on a bien ici qui nous attirer massivement dans l'AFC. Abantu baje bibeshyaho cyane cyane abanyamerika mu by'ukuri sinjya amenya ubahereza ubudahangarwa buriya urwego bagera igihe bumva bagiye kwanzurira abantu bari gupfa barangiza bakumva bari proud yabyo rwose bakicara muri ofisi bamaze guhaga za mayoneze bamaze kurya bakumva bafashe ibihano baricaye gusa arbitrairement barahaniye. Amerika ni igihugu gitanga amafaranga menshi muri UN ku buryo ki navuga yuko contribution ya Amerika ibuze muri UN ni ikintu UN yagira gap ikomeye. Uyu munsi muri iki cyumweru turimo nibwo Walimu Nderitu yarari mu Rwanda ngira ngo mwaramubonye ari gufatanya n'abandi n'itsinda yarari kumwe naryo bagenda mu nkambi ya Nkamira Cade Transit areba abana abagore bafashwe ku ngufu na FDLR bagiye baturumburwa bakagenda bakajya mu nkambi aho badafite n'urwara rwo kwishima badafite n'ibiryo bihagije badafite ubuzima badateganyejo hazaza. Ibyo ngibyo mwese mwarabibonye hariya. Iyo bavuga ngo never again ntabwo ivugirwa abanyarwanda gusa, ntabwo ivugirwa abanyayisirayeli, ntabwo ivugirwa abamuritani gusa, ni isi yose. Uriya yagombaga kuba symbole. Amerika nta nubwo igira n'isoni mu bihano biri gufata ngo irebe aba bantu ese ndi kubafatira ibihano koko ibi bihano bizamara iki ku bwoko bwabo. Noneho ngo nibarangiza banatekereze n'icyo kintu. Ibi bintu bitwereka sinye ko nta muntu numwe utegereje kuzaturwanira twebwe ntitutirwanirira. Ntabwo abanyamerika bazaduha igihugu, never. Ntabwo abafaransa bazaduha igihugu, reka. Ntabwo abarusiya n'abandi bazaduha igihugu, oya, ntabazigera baduha igihugu na bamwe. Ahubwo igihugu tuzagiheshwaho nuko twebwe turiho tukidemarika tukagaragaza imbaraga zacu
ibi bihano bari gufata bagasanga ntacyo bitubwiye, nta nicyo bidukozeho, nta nicyo biduciyeho intege. Kamabwira ikintu, umunsi umwe hari igihe bazabyuka. Nahoze numva abantu bavuga ngo gufata Gisangani ngo Goma. Reka mbabwire, ntabwo ndi umusirikare munini, ntabwo nakoze igisirikare cyinshi, ni gikeya cyane. Ntabwo ntinya kuvuga ko nagikoze, kuko ndiwe naragikoze kandi mu buryo butari busobanutse, ariko ndagikora ntabishaka cyangwa mbishaka, ariko ndagikora. Mu byerekeranye no kuvuga ngo umuntu yagenda Gisangani ngo ajye gufata Gisangani, ni ibirometero 600 n'umujyi wa Goma. Ubwo nibura uvanyemo ibirometero byo kuva 20 cyangwa 30 byo kuva Goma ugere Bunagana, ubwo byaba ari nk'ibirometero 540 kugira ngo ugere Gisangani. Umwana uri gushaka musade turutse iriya biragoye. Ntabwo wambwira ngo urajya gufata Gisangani udafite Goma, ubudanganyitse nk'abasirikare ubaranabizi. Ni nayo mpamvu ntabwo icyatumye badafata Goma ari gutinya amahanga, kandi abantu banabyumva. Ntabwo ndi umuvugizi wa M23, ni analyse zanjye ndi gukora ku giti cyanjye. Ahubwo kimwe mu bintu byatumye uko nabibonye batafashe umujyi wa Goma, kuko ntabwo kwari ugutinya amahanga no kuvuga ngo iki, ahubwo ntabwo wari gufata Goma udafite ama extremité ya Goma. Ntabwo byagombaga gukunda. Ufashe ibirometero kuva Igoma ukagenda ukagera i Masisi, ibirometero biki. Ufashe ibirometero kuva Igoma ukagenda ukagera i Masisi mu bice bya za Kirorirwe, ni ibirometero biki. Aho hose FDLR yari ihuzuye kandi hagose. Ntabwo bagombaga kugenda ngo bafate Goma Mushaki batayifite. Ntabwo byagombaga gukunda, kubera ko hariho uburyo bwo gusekiriza uriya mugi. Bamara kuwusekiriza, hakaba intwaro zari zaratanzwe muri uriya mugi, zatanzwe na leta. Ngira ngo murabona ukuntu biri kujya bigenda n'uyu munsi. Ibyo byose bagombaga gutekereza strategy y'uburyo uriya mugi uzafatwa kandi nta maraso amenetse. Abatekereza ko intambara izaba muri Goma mugende muhebe, nta ntambara izigera ibamo. Birahagije gusa kuba M23 ifunguye umuriro, bagapanga uburyo bafata uriya mugi kandi ntihagire n'amaraso n'amakabone ameneka. Kubera iki? Kubera uburyo bazaba babipanze. Uyu munsi tumaze kwirukana intera hamwe, navuga yuko ni 90% cyangwa 75% mu kwegera umujyi wa Goma. Igisigaye gusa ni ibyitso byazo, kuko bari baramaze kubaka muri Goma, bakahakora amahedikota akomeye hari hafi n'ikibuga cy'indege. Ngira ngo mwagiye mubona ubuhamya bw'aba FDLR bagiye bafatirwa muri uriya mujyi wa Goma. Impamvu ubona uyu munsi bagenda birukanka bakaba batagishoboye kurwana aho bari hose bari kwirukanka, ni ukubera ko bamaze kubaca intege. Ahavaga musada kugira ngo ibagereho, ibirunga byarafunzwe, ishyamba ry'ibirunga ryarafunzwe, ntabwo bashobora kubona indi musada iturutse muri Goma. Niyo mpamvu uyu munsi ngenda bagarantise, sindi mu bapanga ibya M23, sindi no mu bufata icyemezo, ntacyo ndicyo muri M23 kereka kwivugira. Ariko nkurikije ibyo mbona uyu munsi, nkurikije ibyo ndi kureba uko urugamba ruri kwegera imbere, ukareba ukuntu umujyi wa Butembo bawegereje babura ibirometero 15 ngo bawugeremo. 15 15 kilometre na ahantu ngiye ubwanjye nirukanka n'amaguru arere tour 15 kilometre. Ibyo ngibyo abantu bose bakora siporo hano barabizi. Na ahantu wagenda n'amaguru ukagenda ukongera ukagaruka. Rero uyu munsi ndagira ngo bagarantise ko ikizakurikiraho ni Goma, nkurikije uko mbibona. Kandi nta nubwo bizabafata umwanya munini. Bamaze iminsi ba cleaninga eneo, bavuga batese koko turamutse dufashe iyi Goma, ninde watabara aba FDLR bari muno? Ese bo tuzashobora kuba maintaining ute, tuzabafata ute batamenya amaraso? Ese izimbunda gisegeti we yatanze nute zizafatwa batazikoresheje ibyaha? Izo nzira zose nizo bari kwiga. Yagira uzatekereza ko nkurikije uko mbibona bazadivasinga Kisangani mu birometero 600 na bavuye Goma cyangwa bavuye Bunagana, ngo bagiye mu birometero 600 basize umujyi, indege zikigwa zabo zikizana ibikoresho, bakibona musadi turutse mu kirere. Ndabarahiye, njyewe ntago nabyemeranyeho na benshi, ariko niko mbona. Rero reka nigarukire gatoya. Gufata sanction ukayifatira makanika, ukayifatira Makenga, Bertrand Bisimwa, Sematama, ukayifatira Corneille Nanga, ukayifatira Nzenze, ukayifatira n'abandi bagiye bajyamo, ni nko kumena amazi kwibati, kuko bariya n'ubundi bahagurutse bazi ko ibihano bizajyaho. Ubu uri kwibeshya completely. Icyakora birashoboka yuko
watanga amafaranga kugira ngo bagushimishe bakandika ibyo bihano, ariko ugomba no kwibaza uburyo bizajya mu bikorwa bite, ko n'ubundi muri abo bose nta n'umwe wazaga muri Amerika bakaba babafatiye ibihano byo kuvuga ngo ntibagakandagire muri Amerika. Ese Amerika kuko barayikeneye kugira ngo bayizemo cyangwa nacyo tukibaza. Muhi ndashaka kukubaza anatanda kukomeza just nkaho ngaho wabonye ko ari twirwanaho bagashyira na M23. Uribuka ko mu maspesi ya mbere hari abantu bavuga ngo M23 ngo itandukanye na twirwana, bakoshaka nyine ko bashaka kwitandukanya. None urabona ko nk'ahangaha aftermath babonye nk'ibi ngibi, ubona ko bitaba ari good idea ko noneho bakifatanya ku mugaragaro. What do you think about that? Ubundi nta nubwo bigeze batandukana, kireka bashatse kubatandukanya mbe Mama Denise. Icyo cyo kimenye. Twebwe dufite amakuru yuko bakorana, atari uko bakorana ku mugaragaro, ahubwo ari uko ibyo bapfa, donc ibyo babaziza ni bimwe. Niba Denise bari kuza kukwica ngo ufite abana, nanjye bakaza kunyica ngo mufite abana, ubwo niba igihugu kiri kwica babyaye bose, do you think ko Muhire na Denise badahuje ikibazo? Igisubizo cyanjye ni yes. Niba bari kwica babyaye, Muhire yarabyaye na Denise yarabyaye, ubwo twese duhuje ikibazo. Ubwo rero ntabwo ninjya gukorana na Denise bisaba ngo Master P ampereze uburenganzira. Oya, icyo akora nta nubwo ari nangwe ngo tubishyire ku mugaragaro, ariko abazi ubwenge babibona. Ni nayo mpamvu ujye usanga bariya bavuga ngo ntabwo dushaka kutwirwanaho ngo ikorana na M23, nuko babazi yuko ibyo babaziza ni bimwe, kandi noneho bafite impungenge ko ibyo bintu babaziza bishobora donc bamwe bashobora kutabizira. Nkavuga nti rero n'ubundi tegereza urebe, ugiye kubona ikigiye gukurikiraho. Umuriro ugiye kwaka kuruta wari uhari. Niba batangaza crise humanitaire bakayitangaza ari uko umujyi wa Kirumba wafashwe, ariko bakibagirwa impunzi zirenga 150 ziri mu nkambi mu Rwanda, bakirengagiza impunzi zirenga amamiliyoni ziri mu karere k'ibiyaga bigari z'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Bagera mu bandandi bagatangaza crise humanitaire, bikwereka imbaraga z'amafaranga. Ariko kubera ko n'ubundi tuzi ko tubarusha amafaranga, natwe tubarusha imbaraga, tuzakomeza tubakandire aho dushoboye, nabo bakomeza baspreading amafaranga yabo bayahereze nka Menendez. Ngira ngo uyu mugabo yaramaze kubivuga Paul, niba ari Paul niba ari Rwanda ni something, ntago nasomye izina rye ryose, Rwanda Pundi, ari yitwa Julien. Uko bagiye basanga ibandari y'amafaranga muri ofisi ya Menendez yavuye muri leta ya Kinshasa, bagasanga uriya mugore w'urwo asakuza mu Bubirigi, bakamusangana amafaranga muri ofisi ye yariye muri leta ya Gisegeti, bikaba approved ko leta ya Gisegeti yamuhaye. N'abandi bazagenda bafatwa buhoro buhoro, ko batabizi se baza ari bande bagiye batanga ayo makuru ngo biboneke. None suzi ngo Amerika nubwo itangaza ko itarya ruswa, uzinga impamvu bagiye bafata bariya suko abo bagiye bayarya bonyine. Rero ibi bihano ntibibatera ubwoba, dufite n'ubundi abantu bahora ku bihano bitajya bibatera ubwoba. N'ubundi Makenga agiye mu subwa mbere bafashe ibihano. Uri kuvuga wa musenateri bafashe? Yes, wa musenateri bafashe. Rero nkavuga nti icyo ngewe ndeba, ese intare ziri kwa divasinga, twirwane hihagaze ite mu kurinda abaturage? Icyo kuko twirwaneho gutandukanya, twirwaneho ugatandukanya na M23, mama nuri ninjiji ntago ubuzi n'ibyo urimo. Ubwo bujiji bwabo rero tuzakomeza tubareke, bo bakomeze babugire aba bene wacu, abatwite bene wacu, ariko amahanga yo azi neza ko ntaho dutandukaniye 100%. Kandi ngira ngo ubonye proof. None se iyi proof utekereza yuko bo bibeshye, noneho bakibeshya bakavuga ngo mbese ngubwo bakanirwa gutandukanya twirwaneho na M23? Bazi neza ko batandukanye mu burere, ariko bazi neza ko koze barwanira bose ari imwe. Ese ko batavuze Gumino, kuki batavuze Gumino? Mvugiye kintu nari ngiye gukurikiza très bien. Ni nayo mpamvu iyo ubonye bafashe ibihano bakabifatira twirwaneho, Gumino yarabayeho mbere ya twirwaneho. Uriya mu mayi nani umaze imyaka 5 ya Kutumba, maze wavutse 2005 na 2004 abayeho mbere ya twirwaneho, bagafatira twirwaneho ibihano byonyine, bari kureba amazuru niyo bari kureba, nta kindi nawe uhita umenya ibyo ari byo.
ariko kuki aba bafite amazuru ameze nk'aya twirwaneho ntibafatirwe ibihano nuko ari bo byitso biri kubahereza amakuru kandi ababakorera nabangaba wirirwa ubona hano ku space birirwa bamuka nibo batumiye Kinshasa barabarebye uyu munsi noneho baje bafite amaliste yabo bagiye guca ngo imitwe bagahereza uburozi ibyo ngibyo ni ibintu bizwi ariko amakuru ngira ngo ndaza kuyashyira hanze bihangaha muraza kumenya neza ibyavuye muri iriya nama n'abagiye kwicwa ngo bari ku rutonde rw'abazahabwa uburozi batumwe n'amasunzu abandi batumwe na leta ya Kinshasa abandi Gisaro yahaye intebe ibyo byose abirirwa bataka Gisaro yaba mwaje ngira ngo mwarabibonye mugiye kubibona noneho mugiye kubona abo yashyize ku rutonde ndaza mbakira urutonde hano vuba ndarukiraho ntago ndabona urutonde rwuzuye ariko ubu ngubu ngira ngo noneho mwabibonye iyo abandi bajya kutwica ntago bareba ngo turi bande badufata mu gatebo kamwe ariko izi nyangabiramazo zigerageza gukora segregation yo kugira ngo dutandukane akaba bajya gutanga amakuru iri hakurya kandi ngira ngo mwabibonye ariko amakuru mfite nuko banagezeyo bakabura amafaranga y'amahoteli bamwe bari kurara ku mihanda abandi badafite aho baba bari gucumbika mu mafamiye uyu munsi n'amatike yabajyanye bayagujije bafite ikibazo cy'ukuntu bari gutaha ngira ngo ibyo mwabibonye nk'abana bari bavuye mu nkambi za Kenya abari bavuye mu nkambi za Ethiopia babuze ukuntu bataha bari kujya bahamagara bamwe muri bene wabo ngo nibabaguze ngo bazabishyura ngo gisegeti nabahemba mugende murire mwihanagure ntayo babaguza mutahe uko mwaje nta kibazo uwo masunzu ari bwemere uwemeye ko azaroga masunzu abimupropoje yamuhaye itike yo gutaha nta kibazo ariko urutonde turaza kurushyira hanze vuba muraza kurubona naho ubundi abangaba bo ntacyo bavuze juste bikweretse nawe ko twirwaneho na M23 nta tandukaniro kuba duhiga ariko kunjije bene wacu urabona yuko bo nyine bamwaye iki ngiki ni confirmation murakoze nakanende kuvuga wow hari n'indi video nabonye ejo ndashaka kuyumva hari abantu bafite reka nyishyireho hano wenda ukivuga kuri iyo video mbe mama Denise yes binakangura abantu ngira ngo uwaburanye ni wa mugabo n'abagabo babiri ejo baburanye ariko babaye twasa mutwe nanjye byarantangaje kubona umuntu aba convaincu akaba convaincu kugera ku munota wa nyuma paka umwuka umushizemo bakamushikiriza ubutabera ubundi bagombaga kuburana bavuga bati murabona ibiki n'ibiki basaba imbabazi ariko imbere y'amahanga imbere y'itangazamakuru imbere y'umucamanza baburanye nka Mandela nukuvuga barahagaze baravuga bati twebwe uwitwa Eric buriya bafatiye muri Tanzania iri mutanze yaravuze ati twebwe muradushinja gufatanya na M23 nibyo nka FC dufatanya na M23 ariko mugashinja yuko u Rwanda ruri ku butaka bwa Kongo njyewe ntabwo nigeze mbona u Rwanda ku butaka bwa Kongo ariko nabonye FDLR ku butaka bwa Kongo turi kurwana mu ntambara ku mugaragaro wa Zarani nabonye FDLR ifatanya na FRDC ku mugaragaro ibyo ngibyo uwo ni Eric wabivuze mu rubanza abantu bose barumirwa beberwa ibibaye umujaja mutega amatwi undi munyamurenga arahaguruka umunotable aravuga ngo muri Kongo hariho ironda koko hariho genocide iri kuba kandi leta ya Kongo yagombaga gusekiriza abaturage bose hanyuma umushinjacyaha aramubaza ati se wowe ufite proof y'ibyo bintu aravuga ngo yes je suis un notable ndabizi neza niba umunyarwanda atagomba kuva ifizi ngo aje ngo atagomba kuva mu minembwe ngo aje atagomba kuva ifizi ngo aje sindi kwibuka uduce yavuze yarangiza uri akaba atagomba kuza mu minembwe bimeze bite hari abaturage bamwe bemerewe kugenda hari n'abandi batemerewe kugenda ndabivuga nka notable wabonye ko bose baburi icyo bavuga bariya nukuvuga ngo ni babiri gusa twabonye imanza zabo nizo zagiye ahagaragara ariko uzareba uburyo abandi bose bazajya bagenda bakurikiza imanza nukuri navuga ngo ku ruhande rwa M23 AFC bakoze ikintu gikomeye kugera ku rwego n'imfungwa zihaguruka zikumva zidateye ubwoba ziri proud nabo bakanavuga ngo gisegeti doit partir kandi ko gagomba kugenda ibyo byose bikwereka urwego nubwo abanyamerika bafata ibihano bitwereka ko
urwego abanyamerika ntacyo bimaze. Ndagira ngo nkubwire ko Kabarebe uyu munsi aracyafatiwe ibihano kuva intambara yabo, kuva bajya guhoshorora jenoside, bajya guhagarika jenoside, bamufatiye ibihano, ariko bamutwaye ikisi singuriya gituma da traveling ase kutajya muri Amerika se bimumariye iki? Ibyo ntacyo bimaze. Rero Mama Denise nicyo ngicyo nabivugaho, ariko biriya bihano byo ntacyo bimaze. Thank you. Okay, murakoze. Mbere yuko tufata video reka twumve Paz.